icyo babimenye. Oya sar ubwo turi live. None se byageze ute ko batari kwitaba? Imitima yabo yabakomanze. Nta nshuti dufite simbabeshye. Imitima yabakomanze. Nta nshuti dufite ku buryo ubwo mugiye kuyigisha kutazajya nitaba phone yanyu byoroshye. Ariko ngiye n'ubundi kwitaba phone yanjye bari ikibazo. Hanze kunyitaba. Guys birangiye ari urugugiye byibura guhamagara tukareba. Usigaye ufite akazi? Ego. Umva nyine nkubwire. Sha unaringize ikibazo wambara ukamba 5,000 uko ndibuze ko yagwa nimugoroba. Wambwiye igihombe ko ndi kibaza n'ikiri bunyura aho ndi buyikora. 90. 29. 6. Ni nyamara ndakubwiye. Basi narebe kandi ko mbona undi mamagara. Sawa. We mwandetse nkamagara Usiko napanga guhamagara uyu mujama mwandetse nkamagara oya dusoje nabonye inshuti dufite. Oya ngiye plonge nabwo n'ubwa mbere nawe mwatse amafaranga. Genda reka yamuhi akira phone. Eyo what's up people, this is Derek again. Ivuga ngo Derek again. Sasa ngo hayi kaze. Eyo Kristo abogari. Musigaye izina ryanjye muri Veyuka. Musigaye mumve Veyuka. Abi bimeze bite? Mvye. Banzu batemo dukomeze. Mbatemutse ariko guys mubonaga ibintu bitarakomeye koze uretse gatogiye uvuze utagira gutya ntabwo wavuga nanjye byaranshobeye barakazi bavuga kubita ubundi hidakubita cyangwa utagize ngo arabyigane nk'ibyo n'ubikombishobora byakomera ariko oya je abi umuntu tureka dutanga ikizamini ndo akigane uko nabishobora vuga birabira wabishobora ntabwo nabishobora pe simbeshye sintabwo wowe ufitiye impano ninde muntu wakigana mwijwe nta numwe abijwe havuyemo wowe nakwiga navuga akatwumve ko bishobora twagiye yo wasa yo twagiye avuga gutera what's up more people okay vuga iryo kuri TikTok vuga iryo cyanda wowe konentereza umwanya wawe nabyo buzu Hello Vendettas, this is Derek again. azakubeshye dada je warumva vuga ngo Hello Vendettas, this is Hello Vendettas. Hello Vendettas, Derek again. Cheko ufitiye impano havuyemo filime uyu munsi ni kuvumbura izindi impano mufite ngende mu modo man ako yarakana umugani ku modo ntabwo tugaheruka dusubira inyuma twagiye oya Mose ni rimwe ituparikaho oya ni rimwe hari akandi kantu nabonye ejo wundi Chenka afite uburyo ashyiramo utumaninyere ngo none umutwe umeze ngo akasha uri fake byibura rirwo no kunyonga baho twagiye reba rayifu urwana namabuno ngira ariho mame twagiye boya mundebere Chenko Eba uragenda yagize ngo agira agatuze kahita akagira umutwe twagiye let's go etanafunga n'akantu k'ifoto abi twagiye arazamutse ako wowe menye uri boss ga aya so guys nizeye ko mumeze neza uyu munsi sasa ikintu nshaka kujya tuvugeho impamvu mbazanye hano ku Ngoma TV show uyu mwaka nababeshye urangiye dukennye urangiye ngiye nikeneye ariko ndashaka kureba mu nshuti mfite harimo inshuti y'umumaro basi jewe mwiseka ubwo mutagiye guseka nta numwe mufite ndaturumva nagiye naba bari nama turaganira tujyaho turiyemera ati twese yego turi abastari dufite inshuti ndashaka duhamagara umuntu turahamagara babiri buri muntu uri hano turebe ko tubona umuntu byibura wakuguriza 10,000 apana mesha
cyangwa tugire 5 niyo adakangaye reka tugire 5 10 iyo bahita banagukupa batagusubiza direct tugire 5 tugiye guhamagara buri muntu arahamagara ngewe abantu nizeye bamaye amafaranga uburyo uri bumwe babwiremo ntabwo bindeba ngewe ngiye guhamagara umuntu uyu munsi ngiye kubahamagarira ndamagaye koko ntabwo tubavuga ngewe ndabahamagara ariko ntabwo tubavuga turakora buryo ki nyine ntitubavuge mu izina abantu barumva kugira ngo tutabakotoza ariko ntabwo umuntu wawe urishoboka ari buguhe ibyo 5,000 ntabyo nzi pe ntabyo nta nshuti ufite wizeye yaguha 5,000 njyewe ntabwo mbizi gusa ndamagana ndi kukubaza wowe nsubiza nta nshuti wizeye yaguha 5,000 yavuze ko utabana neza nyine mbana neza ariko mani hari igihe umuntu ushaka kumwaka amafaranga agahita avuga turanunguye n'ibiki ako nyine reka bitewe n'ikibazo ubwiye umuntu ushobora kumwaka amafaranga uko ngiye cyanditse nimubabwira ngo turashaka 5 nyine urabimubwira nkaho uri muri riske kandi ikeneye 5 uri kubyumva abihora mufite ndamufite inde mama urakotoye mama aguha 5 ntacyo bima ndahamagara n'undi mama aguha 5 nanjye naratekereje mama ariko mbivuyeho wowe uramwizeye cyangwa nta n'ugupfa kugerageza genda mwizeye asanzwe ngoboka mani kuduceri muzane phone iriho amayinite mbereke dutangire byihuse zana phone singiye ninda turi buhereho oro twagiye kaduhere ku murongo akira twagiye cyangwa nibanzirize mbanze reka mbanze kandebe nimero z'umuntu nshaka nanjye kamecaka nimero turebe ko hari umuntu byibura w'inshuti yanjye wahamagara Aske Marvin nkamwiyenza akoboye hamagara so Aske yama 5 yabigwa bifite Franco ngiye kuguhamagara rutama 5 ndamenya ko inshuti ari yes adafite se umubereye mu mufuka oya mwumve Franco wanyu hano se hariho amayinite cyazo bari bwange kudufata buretse twumve Franco niba yaduha 5,000 ni iya mbere ni iya kabiri iya mbere nayiriho pe nanditse nimero itari cyangwa nanditse itari kuko nazi narijeho oya vayo nirebera inshuti zanjye ako si iserwa na si iya 3 ni Airtel iyo ngiyo zana nyihamagare 7 3 oya muvugira nimero ntabyo yagusabye ubu umuntu ngiye guhamagara ngo mwaka 5,000 nta wundi ni Aske Marvin ndebe ko waretse kubavuga oya ngenda njya mbavuga kuko barabizi narimba rwaye muyanyima loud speaker muyanyima naciyemo n'ubundi se harahita avuga ngo nimwonyine ntabwo twitaba ngiye kereka mpamagaye umuntu najyaga nyaha nkumva ko nanjye y'amasaha yanyuma aho uzi ko ari we ndi buhamagare uwo najyaga nyaha uwo nguwo niwe ufite kuyaka wayaka utayaye se mukiriya wacu ako Aski sha wahamagara uwo nuwa kabiri reka mamaga reka naniyenze no kuri rukotana Kotana 6 nuru nkotanyi iyi nshuti yanjye bita rukotana nayo reka nze ndeko twumve karibure yayo akoze aba bantu babaye ushobora kuhamagaye imwe ihamagara ihamagaye indi dahamagarwa hamagarwa uretse gato waruhamagaye WhatsApp ariko gwiki abahanditseho amazina atandukanye niyo mpamvu guhamagara abantu tuba turi kumwe buri gihe kandi ngewe n'ubundi aribyo ndi kugerageza abo tuba oya ntabwo abo ngabo n'ubundi biba bigoye reka twumve uyu wahora bize ako si ibibazo bahura urongera reka mbe miga izindi turamugarukaho ako wowe wanamugarukaho reka nze ndebe ende muntu mfite yemwe bamucara hirya kandi bafite ababa amafaranga agenda babuze se ariko nawe ntabwo abyemeye
Oya, nari ariko kubyemera mubwire umuntu ntabwo yabura ntabwo injuga yabura amafaranga ahantu ndakubwiza ukuri Umva se njye biri seriye asanzwe ngoboka uyu yari kuyamba. ndakubwiza ukuri ariko wenda ubwo batakubwiye ngo ntayo reka tubyizere reka nongere mpamagare ya nshuti yanjye Reka numve ko nabona undi. nongere mpamagare ya nshuti yanjye twumve ko dufite inshuti muri iyi minsi muri izi minsi ko bibaye gatogo Alo? Ni Derek man. Bimeze bite se? Nese ko wagiye tudakoze man byagenze ute? Iskawaraga mushagara imani kandi je urumva nagize ngo ntabwo ukore nitahira nyine ngo nanimvurira guye nagize nabwiye namwotanye nasore kamera tuwe turi hari badusange aravuga ngo nanuze ngo ntabwo ari muri muti urumva mwana none se wanyereye 5 mani ko ndabiguhereza mu kanya nimugoroba ko hari akaboro nari ngiye gukemura rero ndizagatsata uri gatsata nagiye mu gatsata ariko mukanda garuka yo ntabyo ufite se yatayikoze ko ndi mu gatsata urumva ntabwo agutse sana hari nyine ubwo niba ntayo akongeye kugaruka ntabwo nayafite ariko ni mu gatsata birasaba ko ngaruka akongeye kugaruka mu kaga sawa ntari ibintu sebundi uriya muntu yamanutse akareka n'abandi bagatari mu bihe inshuti rero dufite munyumvire Ngo arayafite ariko ako se abantu bose bari kutubeshya mwana reka abi nabahamagara umva muraza kwibona ku makamera muri kutwima 5 tubizeye nk'inshuti Muzambabare ntimuzamamagare n'umunsi wa rimwe. Se uriya muntu yamanuka Onyita yandikaho mama ngo ni Gicumbi. Ntabwo mama we ntabwo bamufatisha nshuti yanjye wikirirwa none ma urankatiye ariko reka njyewe mpamagara umuntu wahoze ari umu ex wanjye nturakare none se ese ko natamamagara ex wanjye nawe nyine wamamagara nabona rero ngiye kandi yamagariwe niba ari we nizeye se wa business cyaciri oya njyewe biraza kumvikana ex wanjye niwe ngiye guhamagara turekanye arigene wasanga rega urumva utagiye guhamagara Shisero oya se kandi namupanze babarira ariko Jize ngiye kuguhamagara turebe ko guhamagara best ubundi wari guhamagara best ufite ari kundi muntu okay oya buretse gato tubikorera mu rugo uretse twumve ko ngiyewe Jizera anyihera ntabwo bumvikana neza uretse twumve ex ndiwe yarari kwigira gutya kare ko si yamanuka yazo telefone ya Nkotanyi ntabwo bajya bayitaho banzi wora mwideni ifone radeni ifite iyi mirongo ko mbona itajya yitabwa cyangwa iyo umuntu ahamagayiza yanditseho prive njyewe mpamagare ahamagare irindi rimwe n'ibyanga ubwo murahita mukomeza nanjye muke mu magaro wanyu sha urugara rokotse nuse nari kubiki ari gutiguka nta kibazo nari kugira kuri nta kibazo ako urugaka ariko turira mu mibare adahamagara we bimeze bite reka mpamagara uyu wanyuma tute twibanda kuri rero ngiye mbanza ndahamagaza wowe kandi byanze ndetse ndahamagaza ntabwo byanze nase nta wundi kandi no muri tefuze nanjye mbe nihamagara mu gihe ari kurangira uretse abanze asura muntu wundi arwaye mwabijura akiyamagarira nawe twumva aba bantu banyu cyangwa nzi icyo babimenye
oya sar ubwo turi live none se byagenze ute ko batari kwitaba imitima yabo yabakomanze nta nshuti dufite simbabeshye imitima yabakomanze nta nshuti dufite ku buryo ubwo mugiye kuyigisha kutazajya nitaba fone yanyu byoroshye ariko ngiye n'ubundi kwitaba fone yanjye aba ari ikibazo hanze ko nyitaba guys birangiye ariko urugugiye byibura guhamagara tukareba telefone akira amafaranga ashizeho se batanagufashe amafaranga ko mbona ashizeho ku ya mbere ako se mwese niba byanze mwabivuyemo ko n'ubundi nabonye ubushuti bwayo reka uruga banza hamagara nta nshuti nayo reka uruga banza ngiye guhamagara umuntu nahaga amafaranga yego nawe ukibamo abo ngabo mba narabasibye abo bantu b'abatwini babajyana mu mavi mba narabasibye kera ego ko yo umva umuntu umva umwaka kwandikaho ijambo twini nese we ubwo se ubuhara hari indi nawe ahubwo ushobora sacinga na mamureko byaba bikigize uko mami wanjye abo sundi harimo simukadi yakuri kwivugisha ngo narabasibye amazina asigaramo ushaka kuvuga ko nazisi nta nshuti ngira babonye karibure itonde musa nano ngiye mamagare mama wanjye nimba mbuze undi yamagarire Yesu amba Yesu we mama uruga ubu ndamubwira ko nabaye iki oya urumva ukuntu ugiye kumubwira urumva ugiye kumubwira ngo ikira ngiye guhamagara mama wanjye urumva mamagare na Mbabazi oya uwo muntu ntumuhamagare mu bantu uriya musaza umva ukuntu ariko izaryoshye avuga twagiye bitanu by'iki nka bitanu buri mukire wese unyura ari kumwe nka bitanu ni akangahe hamagara twumve ibaza mwotoje ko numva ngize ubwoba namubwira ko ushaka iki ndi kubitekereza wahita umamagara na papa wanjye mu nda hari gushyuha ababyeyi banjye bose se mwanyita se baramufite mwongera nyiho ibaze ko tubuze umuntu n'ukuri twahamagara twese mami bite ni byiza umeze ute meze neza umva none se kuko nari ngize ikibazo wampaye 5,000 ntaho utabugize ikihe kibazo ubwo yenda kikubwira nubanza kuyama ntabwo ndi mu rugo ariko ndaje ubwo turabireba simbwira yimba uri buyame wimbwira ngo turabireba nyakeneye none ahambwira nimba uri buhita uyama cyangwa nyine bitari bukunde none ndaje ndebe uko mbigenze ndaje nyine ubwo nese ntabwo ndi mu rugo ariko ndaje ndebe ko niyeranje nzenya gushakira nyakurebera ubwo urahita uyanyoherereza nariye mwana uyohereze kuri nimero yanjye sawa sawa merisi ariko ukagize igisubizo kimeze ntabwo uhamagara n'uwa kabiri ntabwo uretse gato dore cyatumye nkora iyi konti uri kubyumva navuze ngo none dufite umuntu akagira ikibazo nta n'ijana dufite twayakura he dukeneye amafaranga nonaha nyine ariko agiye kuyanshakira twagiye reka twumve undi we simwizeye byihora niba utamwizeye twikomereze mpamagara ndebe n'akaribure y'abashuti none si byo ni ibiki every day I need the burudi of Jesus every day I need the burudi of Jesus because is good iyo ndirimbo ntabwo is good every day none se iyo ndirimbo ntabwo ari twe twayiyi nibaho si iyo ndirimbo niyo umukecuru wayiririmba iriya ndirimbo ni na nziza ifite amagambo aryoshye ngo every day I need the burudi of Jesus every day I need the burudi of Jesus twagiye is good shubite umeze ute meze neza uri hehe ninde tuvugana niho ruga wawe cyanze kunyishyura shavani wihangane ruze kurakara ngiye nari mpamagaye inshuti yanjye ngo ndebe niba nagira ikibazo igahita 5,000 ndi kuri kamera
umwana mubi cyo ko Imana yakwinjiza guhora ubwo nyine mbaye karibu na inshuti yanjye nyihera numvise inshuti ufite isa nk'upfa mbega inshuti zawe rugawe Oruga nimero yohereza amafaranga 2,000 iyo nimero hamagaye itumuhereza 2,000 yohereza 2,000 man abona yategeye zana ya phone yawe uraje naje nyamwoherereza tukiya phone yawe mwetuke nzanira iyo telefone mwoherereze tuke inshuti yanjye nta mafaranga ifite muretse abanze yohereza uyu muntu tuke kuko abuze 2,000 nyine aravuze ntazi n'inzira nazi natikiri bumushyura basi mu ibyo banza okay banza uhamagare arbitre uri hariya noneho we yaze kubura umuntu wallahi umuziheze Hamagara umuntu witwa Zakaye ninde Sengira ngo ni Zakaye cyane ninuze ni Zakari oya shyiraho round speaker ntabwo gushyira ku gutwi byemera dore reba Mwonyi dariyeze baraje bamukomeze wanjye nayo nkareba karibu re Yes, hello? Hello, my brother. Umeze bite se? So, je nari ngize akabazo gatoya. Ajya kuri namba yanjye nkubitiraho agacumi ndaza kuyagwa mu gitondo tu. Birihutirwa cyane. Birihutirwa cyane. Ewana birutirwa fo birutirwa ubwo ufashije wabo binkoreye kano kanya kabisa. Ibaruyeho Fred. Sawa urakoze cyane wamfura. Ariko zivuga ko nishakira kare Mu gitondo nk'agasambi ndabanyaguho ndatinyaguho. Sawa. ariko byibura ubonye umuntu agacumi bro mwaboze ubaye baza tumanure tugere kuri 2,000 tujye kuri 2,000 basi nasize ibyo biceri byose urabikoresha abirya kandi barishyura ahubwo icyiza ni ukubisubiza nyirabyo ako kaye kuko baza ko uramureka ukayamuha isaha bikubwiye kugira ngo abone ko utari umwami uhita uyamuha uziko njye nta muntu mfite wa 10 ma Karebura yanyu nyine twayibonye kuzubunonze inshuti nyabakiwe base mamagara aba diaspora b'inshuti zanyu bararyamye nuko ndi gukoresha ifone mba mbahamagaye mwaba diaspora metuziranye kibazo bararyamye bari mu masaha oya hari ababyutse ndabizi ngewe hari ababyutse mba nzi Orugabo we wakotoye byanze ntabwo nakotoye nge ntabwo byanze zana nihamagare basi undi muntu nge nawe uruga igisubizo kimeze ngiye guhamagara umuntu umwe nizeye n'umwotoza wa muntu ntabwo tuzongera kuba inshuti ni ukuri kandi abikubwiye ngiye guhamagara umuntu bita ngiye guhamagara umupolisi ni inshuti yanjye afande wanjye ngiye guhamagara oya reka guhamagara umupolisi mukotoje akazamfunga reka kuko aya matariki bro aya matariki ntabwo wahamagaye zuwe nta rindi nshuti ako deri kuzi ko nta nshuti ngira mane basi sorry ndayibutse Mujira urubanza oya kuyama kashobora kuyama ariko nanone namubeshye iki nibiki bakubeshye reka mbabwire mwa bantu mbuze umuntu wama 5 ni ukuri niba ushaka kumuvugira kandi mundebere nimero zose mfite ariko mbuze umuntu umereza inote dore kamanu bamukura mbuze umuntu umereza ndebera nawe mfite abantu namanuka umunsi wose ukarangira ariko mbuze umuntu umereza inote ya 5 bose nabasikamu ako we nta n'umukobwa waba waranerese nkamukatira
wese uwo wateresa wowe ugakatira hoya iyo umukobwa yaguterese amagara Jessica samagaye Jessica si inshuti yawe Jessica Karine Jessica ko yarigeze kumukura prank yibuka enda shana oya ntabwo arabyemera ubuse hari ubwo abizi ko ariyo Jessica murakoze kumbwira undi mura Jessica ubwo nawe yanyima umenya ko mu basista banjye mfite ikibazo utangoboka turarwana mukanya ndaguhamagara duserere ubundi ni nawe muntu nakabaye nahereyeho uko niwe muntu ujya unyumva ubu ndwaye biri emergency nyine nabura umuntu tumaze kuvugana ngiye kumuhereza amasezerano umuhereza umukiriya ubwo yitwa Derek Todogba ariko urumva ko namisenyoka none se mani wampaye 10,000 se ko mbigukeneyeho ndabiguhereza Tom ikibazo rero uza Borondi Borondi nta mafaranga mfite kuri phone oya se kandi azi ko ngari we muntu yanizeye urumva ndi hano munsi yo kwirebero za Kicukiro hari umujama twagiye gusutinga naribi wanaribi brother man sawa bitiki ntuze kugira ikintu mbaza ndakwisabye ndi kubareba yo bro meze bite man Nichenko mwana wanje Nichenko man kandi we no kunyanga tuzarwana man nese mba nkubwire man tutarajya no muri byinshi tutarajya no muri byinshi man wamaye 5 man ko mbishaka ubu nta biceri wagaze se oh yes ndashaka inoti ya 5 hari akabazo ngize ariko sinzi ko ndi buyabone muri uyu mugoroba nahise mbigenze ni no kuri risajya ntabwo uri ubwo ku cyumweru ntabwo uzajya kurya umuceri ngewe ku cyumweru ntabwo muzambura nyine sinzaza tu hari umuntu anyemeye ko ashobora kunangira akazayankata kuri food kumbe namuterese ntabwo mbyizeye ninyabona ndakubwira basi narebe kandi ko mbona undi mpamagara we mwandetse nkamagara usiko napanga guhamagara uyu mujama mwandetse nkamagara oya dusoje nabonye inshuti dufite oya ngiye wanjye ntabwo mpamagara ko n'ubwa mbere nawe mwatse amafaranga genda reka yamuhe akira phone zana phone akira hamagara bro abaguye bitaha mundebere namwe mwamagara abantu tutajya mw'abantu mwe mwabonye ko nta nshuti ngira nkeneye inshuti inshuti muri yewe do ndanarize we uziko nta nshuti ngira nta nshuti ngira kereka Yesu baze ko video igiye gutuma urugata abantu bishaka zanjye man cyakoza nanjye hari abantu ngiye gutangira kugendera kure kuko nabonye ko ntacyo mumfashije bamaze kubibona kabisa meze bite bro saje ko mwanyanze vipi nose wamenye umuntu muri kuvugana umva ubwire hari akabazo ngize wambara ukamba 5,000 nese suzi ko ndi i Kigali Zero 7 ni ukuri nawe ubona ko niyo na telefone Zero 7
uri mu isoko koresha iri kuri WhatsApp ndabyibuka ferwa na kangahe ase wahise nkayikubwira wowe ukabinkorera zeru karindwi umunani tatu karindwi itatu karindwi 90 29 gatandatu Igo ayo bitanu umubwiri yanjye uretse dutegereza ayo bitanu araza hano cyangwa ntabwo ari hazi reka turebe oya iri harimo iya Derek ntabwo simukadi ari irimo turamenya tuyishyire ku murongo iri hano ntabwo iri kure oya byiborere ariko ibyo ari byose ntabwo yakubaza amazina atayashyize n'amazina ubwo se uri gahese oya nawe ariko ni bitanu nyine Riveni nayo yaguha niyo mvuga icumi yari kwiyama niwe bitanu ko ari byo bakeneye hano mwamaye bitanu nibyo bakeneye turike ingofero kuko biranze mugira ibihe byiza kandi mwakoze kuba natwe mubonye inshuti thank you so much